Shimye mwese abakunzi b'umwami Yesu abakunzi umusaraba bifurije igitondo cyiza. Rero ni twibature yacu aho twakira isengesho ry'ubuhanuzi. Ndabatashya rero mbifurije amahoro n'imigisha iva ku Uwiteka. Muranyemera dusenge twinjire mu ijambo ry'ubuhanuzi. Gusa abantu basharinga izi nyigisho zikagera ku bantu benshi dufatikanya mu buryo bwo kubwiriza ubutumwa Imana y'amahoro ikomeze ibibuke ibanezeze ibasubize mu izina rya Yesu byo musaba. Data wo mu ijuru, urakoze, uri kumwe natwe, uha umugisha buri muntu. Amen. Turasoma ijambo, tuba dufite igitondo aho tujya dufite ijambo ry'ubuhanuzi dusengeramo ry'uyu munsi. Ijambo nahawe riravuga ngo Uwiteka agiye kukwigaragariza hagati muri bo. Ushaka kubamenya? Dusoma ijambo dusanga mu gitabo cyo kuva ibice 10:1. Ijambo ravuga ngo Uwiteka abwira Mose ati injira mu nzu ya Farawo kuko nanangiye umutima we n'iyabagaragu be kugira ngo nerekanire ibimenyetso byanjye hagati muri bo. Kugira ngo nerekanire, iryo jambo ryakomeje gusona cyane, kugira ngo nerekanire ibimenyetso byanjye cyangwa se ibitangaza byanjye hagati muri bo. Ni we Mose ubwiwe muri kino gitondo ngo aramubwira ngo injira mu nzu kwa Farawo kuko namaze kunangira umutima we kugira ngo nerekanire ibimenyetso byanjye n'ibitangaza byanjye hagati muri bo. Imana ikwemereye noneho gutembera hagati mu banzi bawe kugira ngo yerekane ibitangaza byayo. Muri kino gitondo, muri twibature, Imana ikwemereye gutembera hagati muri bo, ikwemereye kugenda hagati muri bo, ikwemereye kubana nabo kugira ngo ikore ibitangaza hagati muri bo, kugira ngo yitamurure hagati muri bo. Ariko twahaye Imana icyubahiro. Binyibukije ijambo rivuga ngo ahari bazaterana ariko sinyuza bateranyije. Bazaguterera mu nzira imwe batatane mu nzira zirindwi. Aya magambo aramfashije cyane. Imana igiye kwigaragaza hagati mu banzi, hagati mu bagizi ba nabi, hagati muri mu ngabo za Farawo, hagati imbere ya Farawo. Imana hagati bundi iri hagati haba hari amaso aguhanze atandukanye. Amaso yarakurebye muri kino gitondo avuga ngo ugiye gukorwa n'isoni, ndagutangariza ngo ntacyo azabona. Amaso yari yamaze gutegura kunanirwa kwawe, ibiganza byari byamaze gutegura gutsindwa kwawe, imivumo yari yamaze gutegura kunanirwa kwawe, buri gitero cyose cyari cyateguye kunanirwa kwawe ntabyo kizabona, ntabyo kizageraho mu izina rya Yesu rihambaye. Ndagusengeye hagati muri bo. Dawidi aravuze ngo Uwiteka antegurira ameza imbere y'abanzi banjye, igikombe cyanjye kirasesekaye. Haleluya. Reka Uwiteka yitamure hagati muri bo, reka Uwiteka yigaragaze hagati muri bo, reka Uwiteka ace inzira hagati muri bo, reka Uwiteka afungura imiryango hagati muri bo kubw'ubuzima bwawe. Ndagusengeye muri kino gitondo
ntutinye ababisha bawe, ntutinye abakugirira nabi, ntutinye abagusebya, ntutinye abagusorereza, ntutinye abagushyiraho dosiye mbi, ntutinye raporo mbi ku buzima bwawe, bavuga baguca intege, ntutinye abakoherezaho ibintu mu ijoro, witeka agiye kwigaragaza hagati muri bo. Haleluya, ntago ari umwe hagati muri bo, umwe, babiri, batatu. Zaleba ambradia sangaya banda la potefo pradike zomenema, witeka agiye kwigaragaza hagati muri bo kino gitondo, witeka aritamura arakuremera ubutsinzi mbere yo kujya mu kazi, mbere yo kujya mu bintu ibyo ari byo byose, witeka aritamura. Uziko witeka yitamuruye Mose ngo afata inkoni ayishyira hasi, Farawo azana agasuzuguro ngo aravuga ngo ibi ngibi nanjye ndabishoboye, ngo ahamagara abakonikoni be delete kese praya, ahabwa ati ibintu Mose akoze mwebwe ibi byabananira, nawe aravuga ati natwe turabishoboye, nabo ngo bakubita inkoni zabo hasi zihinduka inzoka, biravangwa inkoni ya Mose irahindukira bwose irabumira. Igihe cy'Imana cyageze, Imana kugaragara kwitamura mu buzima bwawe, nta kihagarara imbere, nta na kimwe, ibyari bihagaze imbere yawe byose muri kino gitondo, muri kuno kwezi, biramburwa imbaraga, amaraso yose aragutwikira, imbaraga zose uragugota mu izina rya Yesu. Ntacyo uzaba, ntago uzananizwa, uri umutsinzi ndetse no kurushaho mu izina rya Yesu. Amaraso yose aragutwikiriye, mwifurije umunsi mwiza. Iri jambo ry'ubuhanuzi, isengesho ry'ubuhanuzi rigume ku buzima bwawe aho ujya hose. Kandi mwibutse ko ugomba gutumira bene data batandukanye mu bihe byiza byo gusenga uyu mugoroba. Turatangira saa 10:30 za hano iwacu i Kigali. Kavuge ngo bye bye, turongera nimugoroba.